Mbifurije ibihe byiza ndetse no kugubwa neza mwe mwese mwahisemo kuzajya mubana natwe kuri uru rubuga rwa Pastor Ezra Mpyisi Official. Tubagezaho inyigisho za Bibiliya, tubagezaho ibiganiro cyane cyane bigaruka ku ijambo ry'Imana. Kuri iyi nshuro rero nk'uko mubireba kuri kamera zanyu cyangwa se kuri screen zanyu niko nabivuga. Murabona ko turi kumwe n'abagabo batatu, ntabwo uno munsi ari pasiteri wenyine ahubwo turi kumwe n'abagabo batatu. Turi kumwe na Venuste, niwe mubona wambaye ishati n'agapfukamunwa katari umukara. Hanyuma turi kumwe kandi na Phineas, nawe niwe mubona wambaye umupira w'ubururu ndetse n'agapfukamunwa k'umukara. Turi kumwe na Pastor Ezra Mpyisi, niwe wicaye hagati ari kuganira nabo, ari nako aganira namwe. Ni byinshi rero bagiye kugarukaho, hari ibyo turi buze kugenda twumva tutajyaga dusobanukirwa neza. Nko mu muri ndimo ndibaza nti mbese Imana irarakara? Muri Bibiliya araho byanditse, uraza kumva icyo pastor bivugaho. Mbese Imana iricuza? Ni impaka ziri buze kuba zigibwa, ariko atari impaka za ngo turwane, ari impaka zigamije kudufasha gusobanukirwa. Mbese Imana iricuza? Niba muri Bibiliya araho tubona ko Imana ivuga ngo nicuje impamvu nabaremye, ese Bibiliya bivugaho iki? Mwibuke dutangira kwiga izi nyigisho, pastor yatubwiye yuko akimara gusobanukirwa ibya Bibiliya yaje kumenya yuko muri Bibiliya harimo imvugo y'umuntu hakabamo n'imvugo y'Imana. Ese ibibazo nk'ibyo biba byaragiye bishyirwa ahagaragara, cyangwa se imvugo nk'izo ni iz'umuntu ni iz'Imana? Bimeze biti? Ibyo nibyo tuza kugarukaho kuri uyu munsi wa none. Mbahaye ikaze rero mu cyigisho cyo kuri uyu munsi wa none, mbahaye ikaze aho muri, mpani ikaze aba batumirwa bacu bo kuri uyu munsi wa none, kugira ngo tuze kugirana ibihe byiza. Mukomeze mubane natwe kugeza ku iherezo, ariko sinabura kubabwira ngo mwibuke gukanda handitse subscribe. Buri wa gatatu tubagezaho icyigisho, mujye mubasha kugikurikira, ndetse nanabibutsa yuko buri wa gatandatu mu masaha y'igitondo ku isabato nyine tuba turi kuri Zoom, tubasharinga cyangwa tukabagezaho link ibafasha kuza kwinjira kuri Zoom mu nyigisho pastor batugezaho ku isabato mu gitondo saa 4:45. Mujye mudukurikira, hanyuma na nimugoroba tukongera tukiga ibyo twize tukabishyira kuri YouTube kuri uyu munsi wa none nyine aribwo mugiye kubikurikira. Mugire ibihe byiza, hagene twiringiye Imana patience. Reka tubanze dushime Imana kandi tuyiragize. Nyagasani ubaho kandi uhoraho, turagushimye ko ngiye kuduha akanya ko guhurira hamwe dusangira ibyiza baduhaye n'abantu bawe bari kure na bugufi. Mu gitondo wadufashije, abantu babajije ibibazo byiza cyane bigaragaza ko basobanukiwe. Nanone ntuhinduka uri wa wundi, niko ugiye kutuyobora. Uduhe kwemera kuyoborwa na Mwuka Wera, ngo iri jambo rikize imitima y'abarikeneye. Turabigushimiye tubyambarije mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko mwibuka muri iki gitondo twize uko ibyiza byatangiye nuko byagiye bipfa. Uko ibyiza byatangiye nuko byagiye bipfa. Icyo twabonye cya mbere ni Imana na Rusuferi. Imana ni umuremyi. Imana niyo yaremye Rusuferi, kandi Imana ifite ibintu birindwi biyiranga bigaragaza yuko izi byose, ibera hose icyarimwe, itavuguruzwa, idahinduka, idapfa. Kutamenya ibyo bintu birindwi rero ntuzabasha kuramya Imana mu kuri utazi imico yayo. Nta wundi wigeze kuba umuremyi. Uko yaremye Rusuferi rero nitubwirwe ko imibiri y'abamarayika yaremwe, ariko icyo tuzi cyo ni uko yahumekeye mu bwonko bwa Rusuferi ububasha bune: ububasha bwo kumenya, ububasha bwo gutekereza, ububasha bwo guhitamo,
kandi akabikora mu mudendezo utavogerwa. Ubwo bubasha Rusuferi n'abamarayika baremanywe n'iby'abamarayika, kandi Imana nayo ifite ubwo bubasha bune. N'uwo yaremye Rusuferi yamuhaye ubwo bubasha bune, ariko Rusuferi ntiyabaye Imana, nicyo Imana yamuhaye. Yari umumarayika ariko imuha ubwo bubasha. Ibindi biremwa byaremwe byakurikiweho, inka, ihene, intama, intare, inzovu, ntabwo byahumekewemo ubwo bubasha bune. Ntibimenya, ntibitekereza, ntibihitamo, ariko birabikora nk'uko byaremwe. Ariko umuntu we yaremanywe ububasha bwo guhindura uko yaremwe, akikorera mu buryo bwe, akamenya, agatekereza ati mpisemo muri ubu buryo. Imana rero yaremanye umuntu ubwo bubasha. Abantu rero bagiye bakunda kubaza bati, ko Rusuferi yaremanywe ubutungane abuhawe n'udahinduka, we yaje guhinduka ate? Ese ahinduka kuki Imana itamubujije? Ubwo bubasha bune yabukoresheje nabi abitewe n'uko atekereje. Yamenye, aratekereza, kandi yihitiramo. Ntabwo Imana yajyaga kumuhitiramo, nta n'undi wajyaga kumuhitiramo. Abikoresha nabi. Bya bintu bine abikoresheje nabi, Ezekiyeli 28:14-15 hati, wari intungane uhereye umunsi waremewemo kugeza ubwo iniquity, ikibi, cyakubonetsemo. Nta wamuteye, nta cyavuye hanze, niwe watekereje afata icyemezo ati ndakoranya. Sinshaka gukomeza kuba uko Imana yandemye, ndibera uko nshatse. Noneho abantu bati kuki Imana itabimubujije? Yamuhaye umudendezo kandi iragaba ntinyaga. Ngicyo rero icyo twize muri iki gitondo. Imana na Adamu na Rusuferi uko yamuremye, uko yihitiyemo akaba ukundi. Imana iti ntuteze kuba Imana, uri umumarayika, ariko icyo ngicyo ukoze ingaruka yacyo wizanira urupfu rw'iteka ryose. Rusuferi ntiyapfuye n'ubu ntarapfa, ariko muri Luka igice cya mbere umurongo wa 37 ati, iry'Imana yavuze ntirihera, amaherezo ye azi ko azapfa, ntazahoraho, ariko igihe cye ntikiragera. Nk'uko natwe muri iki gihe ntabapfira rimwe, umuntu agira igihe cye, undi akagira igihe cye. Icya kabiri ni Rusuferi n'Imana nanone. Abaye atyo, Imana yakoze iki? Ntihana, ntiyica, byajyaga kumubaho n'ingaruka z'ibyo yakoze. Imana yamuhaye igihe cyo kwihana. Yihana akababarirwa, atihana amaherezo bikazaba rwa rupfu rw'iteka ryose. Cyo ni intambwe ya kabiri uko ibintu byagiye bicika. Yahawe igihe. Icya gatatu ni Rusuferi n'abamarayika. Aho kwihana yaciye abamarayika mu bice bibiri. Arabahamagara bose, araboshya ati nimunkurikire dute Imana, mbaho umudendezo ushyitse. 1/3 kiramukurikira, 2/3 biranga. Bamukurikira mu mudendezo wabo ntiyabahase, kuko baremanywe umudendezo.
abanze kumukurikira nabo babihisemo mu mudendezo wabo. Satani ntiyajyaga kubahata, n'Imana siyo yabibahaye, ahubwo yari yarabibaremanye. Ni intambwe ya gatatu. Intambwe ya kane ni Lusuferi n'abamarayika bamunaniye, nibo bihitiyemo ku giti cyabo. N'uyu munsi bari mu ruhande rw'Imana. Intambwe ya gatanu, uko ibintu byagiye bicika, tuvuye mu ijuru tuje mu isi. Imana irema isi, imaze kuyirema yaremye uzaba umuyobozi wayo, umwami wayo, ari we Adamu na Eva. Ibarema ku ishusho yayo, ibumbabumba. Ahangaha birayitubwira uko baremwe bo. Ibumbabumba ishusho yayo mu ibumba, ikoresheje intoki zayo n'amazi, ishusho yayo. Nanone yihumekera mu bwonko bw'iyo shusho ububasha bwo kumenya no gutekereza no guhitamo. Uwo ni Adamu n'Imana bwa mbere aremwa. Nawe yari arimo kumenya, gutekereza, guhitamo mu mudendezo. Yagize imibereho myiza cyane atarakora icyaha. Aje gukora icyaha ateze. Intambwe ya gatandatu, Lusuferi aramutera. Ubwo yagambiriraga kumutera, Adamu na Eva ntibari babizi ko bari buterwe, ariko bari barabibwiwe baremwa ko bakwiriye kuzitonda bazaterwa. Ariko batazi igihe cyo guterwa cyari cyegereje. Imana irababurira. Yarababuriye, ntiyagiye kubarwanirira. Urugamba rwari urwabo ku giti cyabo. Nuko Lusuferi araza amubwira nawe ibyo yakoze. Yavuze ati, ndi Imana nicaye ku ntebe y'Imana. Agoma atyo. Abwira Adamu na Eva ati, nimurya aya matunda ntacyo muzaba, kandi Imana yarababwiye ngo bazapfa. Niba bihitiyemo kurya amatunda, reka mwumva banyumva, ntibazize amatunda, bazize icyo babaye cyo mbere yo kurya amatunda. Amatunda yagize uyarya. Icyo babaye cyo, babaye abandi. Bihitiyemo kugira icyo bakora, bamaze guhitamo babona kugikora. Ntibazize amatunda, bazize guhitamo kumasha nyarye cyangwa ne kuyarya. Ubwo nibwo bari bapfuye, bafashe icyo cyemezo. N'aya matunda ni igikorwa, ariko cyageze ugikora icyo babaye cyo. Nuko bahera ko barayarya. Iyo ni intambwe ya gatandatu. Intambwe ya karindwi, Imana ko itababujije ntiyajyaga kubabuza, yabahaye umudendezo. Yakoze iki se? Yarabahannye, yarabakubise. Reka da, ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Bahawe igihe cyo kwihana. Bahawe igihe cyo kwihana. Bihana bakababarirwa, ariko ingaruka ntibazibabarirwa zikababaho. Igihe cyarageze, Kayini umwana wabo yica murumuna we. Ingaruka y'ibyo ababyeyi bakoze. Barababariwe, bakazazurwa, bakajya mu ijuru, ariko bapfuye. Ingaruka, ibyago n'amakuba byababayeho, ariko bakababarirwa, bakazurwa, bakajyanwa mu ijuru. Intambwe ya munani, abana ba Adamu na Eva. Aba bana ba Adamu na Eva ibyabo birakomeye, birababaje. Lusuferi niwe
witekerereje aribwira we ntawamubwiye akora ishyano, Imana imuha igihe cyo kwihana. Abamarayika nibo bimashiye, nibo biteje ibyago, nibo bihitiyemo. Adamu na Eva nibo bihitiyemo, bari bafite ububasha bwo kuvuga bati turanze, bibarimo, ariko barabisohora, basohora karemano, binjiza ibyo babwiwe na Rusuferi. Karemano Imana yababwiye barayisohora. Hari karemano, hari n'ijambo rya kamere mbi izanywe na Rusuferi. Adamu niwe wihitiyemo, ariko bene Adamu ntibihitiyemo, bavukanye kamere mbi batera gukora ikibi, nta buryo bakwirinda ikibi, bavutse batyo ari abo gukora icyaha, ari ingaruzwa mu heto za Satani, kandi bo batabyikururiye. Mwumve itandukaniro riri hagati ya bene Adamu na Rusuferi. Rusuferi yarabyikururiye, abamarayika barabyikururiye, Adamu yarabyikururiye, ariko urubyaro rwa Adamu na Eva ntibabyikururiye, barabivukanye. Icyo twokojwe na Adamu n'ababyeyi bacu byabaye uruhererekane. Ntabwo rero Imana yajyaga guciraho iteka abavukanye icyo batikururiye. Icyo rero nicyo cyazanye Yesu kuza kubakiza iryo shyano batikururiye, Imana ikabageza mu mwanya w'aho bagira umudendezo wo kwihitiramo, nk'uwo yari yahaye Adamu, nk'uwo yari yahaye Rusuferi. Umuntu akazazira ibyo yikoreye, ntazazire ibyo yokojwe n'ababyeyi be. Dusoma muri Ezekiyeli igice cya 18 hati, umubyeyi ntazazira ibyaha by'abana be, n'abana ntibazazira ibyaha by'ababyeyi babo. Ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ngiyi neza y'Imana, ngiyi neza ya Yesu, yazanywe no kudukiza kavukire, akadushyiramo ya karemano itugezaho twihitiramo, tukazazira icyo umuntu yikoreye nikoreye ku giti cyanjye. Ngibyo ibintu twize muri iki gitondo, duha abantu umwanya barabaza. Ntarajya rero mu buryo dukira iryo shyano, aho ni ahantu hakomeye. Ngiye inama y'agakiza, dukira abavukanwa dute? Tukagira cya kindi cya karemano, nkazazira ibyo nihitiyemo ubwanjye, nibyo tugiye kuvuga. Ariko tutarinjira muri icyo, twabasezeraniye ko abasigaranye ibibazo mu gitondo mwakongera mukabaza. Feniyasi rero reba yuko hari uwaba afite ikibazo muri ibyo ngibyo twize kare, tukabona kujya mu cyigisho gishya gisubiza ibyo twize mu gitondo. Hari icyo nabaza kuri iyo bavukanwa, kuri bavukanwa, mbese Yesu Kristo ko yaje afite kamere ebyiri, akagira iy'ubumana n'iy'ubumuntu, mbese ajya kuvuka aza muri iyi si, kuvukira muri iyi si, mbese muri we yaje izo kamere, ko imwe yari iri mu mubiri indi ikaba yari mu bwonko, ni gute yaje kuduha urugero kandi we iwe ntiyigeze ijya mu bwonko, kugira ngo wenda abone kuduha ya kamere mbi ikwereka uburyo tuzayikira? Yigeze yari bwa bumana yakibufite, none se yaba yarabitweretse ate kandi ubumana butarigeze bugwa mu bwonko? Venusiti rero ni umwigishwa tumaranye imyaka n'imyaka mu bya Bibiliya. Ubu abajije azi icyo abaza, kandi abarije benshi nzi ibyo batabyibukaga. Yaje kutubera urugero, kandi ko kamere mbi itigeze igera mu bwonko bwe, yatubera urugero ate?
ni mwumva uko yaje afite ubumana bwe. Ntabwo navuga ngo yari afite ubumana bwe, arabuhorana iteka n'iteka. Aza kuza kuducungura ntiyabanje kureka ubumana bwe ngo yakire kamere mbi yacu. Yaretse ubumana bwe, yagumanye ubumana bwe, none yagumana ubumana bwe ate kandi akagira na kamere yacu. Byari ngombwa ko abyarwa natwe, abyarwa n'umuntu. Nta bundi buryo yajyaga kugira kamere iyo ngiyo kereka byawe n'ubuntu. Nk'uko mwabyumvise natwe twayikomoye ku babyeyi bacu, kuri Adamu na Eva n'ababyeyi bakurikiyeho nibavukanwa. Byari ngombwa ko abyarwa n'umuntu. Atabyawe n'umuntu ntiyajyaga kuba umukiza w'abantu kereka abaye uwo muntu. Umwe yabivuze mu Cyongereza neza, Yesu ati, what I cannot assume, I cannot save it. Ngo uwo ntabaye we simbasha kumubera umukiza kereka mbanje kuba we. Nicyo cyatumye aza kubyarwa n'umuntu. Ikindi nshaka kubumvisha nuko iyo kamere mbi si icyaha. Icyaha mu Cyongereza ni sin, ariko iyo kamere mbi yitwa iniquity. Niyo dusoma muri Zaburi 50 avuga ati, navukanye kamere mbi, navukanye iniquity. Ntiyavukanye icyaha. Ntituvukana icyaha, tuvukana ikidutera gukora icyaha. Kandi icyo kidutera gukora icyaha, uburyo Adamu akitwokoza biza mu ntanga, mu kubyarwa. Ngo inyana ni iya mweru. Adamu yakoze ikibi. Icyo kibi ababyaye barakivukana, ariko aba batagikoze ari we wagikoze. Binyura mwibyara, mwivuka, mu maraso, mu ntanga. Icyo cyatumye Yesu abyarwa n'umuntu. Ariko ubu twagiye mu kintu kiruhije. Dukwiriye kumenya isamwa rye. Reba mu gitabo cya Luka. Reba Luka igice cya mbere umurongo wa 26. Mwumve isamwa rye. Umurongo wa 26. Mwumve isamwa rye. Hari ikibazo. Na gatandatu. Yari yarahanuriwe n'Umwuka Wera ko atazapfa atarabona Kristo w'Umwami Imana. Luka igice cya mbere igice cya mbere yego naho. Marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti. Komeza. Kumwari wari warasabwe n'umugabo witwa Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Komeza. Amusanga aho yari ari, aramubwira ati, ni amahoro, uhiriwe, Umwami Imana iri kumwe nawe. Komeza. Ariko we ahagarika umutima cyane. Mariya ahagarika umutima w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso. Ni mwumve umuntu, ihene ntitekereza, inka ntitekereza, ariko natwe ugasanga turemera ikintu tudatekereje. Yumvise ariko aratekereza ati, iyi ndamutso irashaka kuvuga iki? Komeza. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe
ku mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwita Yesu. Ikibazo kiraje, atumva wa mukobwa we, ubutumwa natumwe kukubwira nari nkibusasirira, ngubu ugiye gusama inda, ukazabyara umuhungu, kandi uzamwita Yesu. Mariya rero nimwumva uko yashubije. Komeza. Azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Komeza. Azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Ubwami bwe ntibuzashira, ntibuzahanguka. Ibibazo biraje. Mariya ati ko ubwami bwa sogokuruza bo bwahangutse, uwo ni muntu ki we? Ubwami bwe buzahoraho, kandi ari ubwo kwa Dawidi. Nzasama inda nte ko ndi isugi, ntararyamana n'umugabo? Na Yosefu wansabye ko tutaziranye muri ubwo buryo. Nimwumve ibibazo. Komeza. Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho, n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore buretse ikibazo kiraje kwa Mariya, mu byumve ahantu ho gutindwa hakumvwa. Ati wa mumarayika we, nzasama nta muhungu twahuye, nta mugabo twahuye? Bibaho ko ndi isugi? Marayika aramusubiza ati, nta mubwiye tuzahura n'akanaka. Ati marayika azakuzaho, nuko mubwira ngo uzamutwika inda ni marayika. Murumva se ikibazo kitaje? Erega tupfa gusoma, ntabwo tuzi ibibazo biri muri ariya magambo. Marayika azaje gusa aje mu bantu ate ko ari Imana? Marayika ni Imana, aje gutera abakobwa amada. Ahubwo se umukobwa wakwemera icyo kintu nini? Ko nigeze nkora ubushakashatsi gato, mbaza abakobwa bakubwiye ko uzabyara umukiza cyangwa umuntu w'igitangaza ariko utabonanye n'umugabo, ese wabyemera? Bavuga ati ni mama y'Imana, ibyo bintu ntibishoboka. Yarakubeshye se? Abakobwa benshi ntibabyemera. N'umudamu niyo wamubwira ari we unafite n'umugabo, ntiyakwemerera gutwita atabonanye n'umugabo. Iyo avuga ati ni umuhungu kanaka, none ngo Imana Mwuka wera ni Imana, kimwe ni Imana rurema, kimwe na Mana mwana. Imana, iyo Mana sije gutera abantu inda. Ni Imana nyabaki. Murumva ibintu byo muri Bibiliya ko dupfa kubyemera tutazi icyo twemera icyo ari cyo. Mariya ati bishoboka bite? Ati kandi byumve, mwumva amagambo arimo, marayika azakuzaho, ariko imbaraga z'usumba byose zizagukingiriza. Ihura rya Mariya na marayika ntawubizi, barahuye batahuye ntawubizi. Ngo imbaraga z'isumba byose muri iryo zwaho rya marayika zizabakingiriza, nta wundi uzabimenya uko byagenze. Kuvuga ngo yaryamanye na marayika, kuvuga ngo ntibaryamanye ni ugusara. Urabikura he? Ariko marayika yamubwiye ikintu cy'igitangaza, aramubwira ati rero imbaraga y'Uhoraho izagukingira, izagutwikira. Bivuga ngo abantu bazabibona ko utwita, ariko ntawe uzabitekerezaho, ntawe uzamenya uko wasamye.
mariya agisama inda imaze kugaragara nta kibazo yagize muri sosiyete yaraciwe yabaye igicibwa bati wajyaga wiyita marayika agakobwa keza muri iki gihe bakita madamu White zirikana ko gakobwa gasamye inda kandi kitwaga madamu White nikaba kabonye ishyano mariya yaraciwe mu muryango abaturanyi baramuca abakobwa bagenzi be baramuca kuko ntibari bazi uko byagenze bari bazi uko yahuye n'iki n'umuhungu runaka ariko akabahisha nawe kandi atazi uko yagiye kubona aratwite nta muntu baryamanye ibyo byama ngo bizagukingiriza ntawuzi ibyo ari byo nicyo gituma isamwa rye ni ikibazo uzakibaza ugeze mu ijuru hari umuririmbyi witwa Mustaki ni umunyisirayeli ni igitangaza ko yaririmbye indirimbo mu gifaransa aravuga ati Yosefu we wikojeje isoni rwose ujya gushaka umugore utateye inda utazi uko bimeze urangije ukarera iyo nda akubyarira umwana uzateza ishyano isi yose atiwe mariya buriya ntabwo wigerejeho abantu wenda kubera gutinya bashobora kutabibaza oya Yosefu n'abo abandi bahungu baramuciye bati kujya bati nyirinda noneho tugize dute turamubonye bati urajya wemera uta kujya kurera indi itari yawe ariko Yosefu nawe yigiriye inama yo kumubenga yaratorotse ndavuga ibyabaye hanyuma mariya aramushaka aramubona maze marayika Yosefu yaratorotse amutumwaho aramubwira ati atumwaho n'Imana iti uriya muntu tinya kwegera umugeni wawe inda yasamwe n'iyande niyo umwuka we aho nanone ikibazo kiraje kandi rero umwuka wera ngo zizagukingiriza ugize neza Venusi kubaza iki kibazo nicyo abantu batibazaho ivuka ryaye isamwa rye ivuka rye ujye ubyizera gusa kuko byarabaye ariko gusobanura uko byagenze no ugasanga abantu barabimbaza nari imparise igisubizo tuzajya ariko byarabaye kandi ngo uzabyara uwera utagengwa na kamere mbi uzabyara uwera si twe ntituvuga turabera n'uzategeka ingoma ye ntizahanguke kandi azwitwa umwana wande w'Imana wisumba byose ntabwo azitwa mwene Yosefu ntabwo azabwita umwana w'umuntu ariko se buriya turebye neza ishyano pasita yigeze abwiriza iki kibwiriza aravuga ati Yesu ni ishyano abantu bumva ko atukanye ariko arabisobanura neza aravuga ati ishyano ni ikintu kiba kitari gikwiriye kubaho korekite ugize neza kubinyibutsa ntabwo nabyibukaga bivuga ngo ishyano ni ikintu abantu bakikanga umukobwa utabonanye n'umugore aratwite iryo si ishyano riguye Imana yigize umuntu iryo si irindi shyano Imana kubyarwa n'umuntu umugabo yemeye gutunga umugore abantu bose bati nyirinda turamubonye agahungu kajya mu y'abagabo ariko kabibwiwe n'Imana Yosefu agomba kuba nawe yaragize naho uyu munsi twatahira ibingibi gusa aho bariho mubaza Emery Kalisa agiye kubaza Emery Kalisa rwose ndabona wazamuye yego Emery we baza turakumva nzamurira mikoro aho ngaho kugira ngo byumvikane buretse gato
Emery ngaho baza yego sabato nziza kuri yego sha none numvise muzehe yigisha ndashaka kumubaza ikibazo kivuga ngo yavuze ngo Yesu yaje ku isi yaje kuducyungura ariko ntabwo yemeye kwakira kamere yacu kubera iki yanze kuyakira oya sindabigeraho ibyo kuyakira ntiyayakiriye ariko uko yayakiriye sindabigeraho ndabigiye ihangane muko ihangane biri imbere ngiye kubivuga uko yayakiriye kuko iyo atajya kuyakira ikibazo ngo afite buretse iyo atajya kuyakira ntiyajyaga kuba umukiza wacu urabyumvise iyo atajya kuyakira ntiyajyaga kuba umukiza wacu komeza rero ndabigeraho ndagusubiza komeza wenda wabaza mu kinyarwanda mu giswahili kugira ngo bikubangukire Okay. You are saying that Mary is the mother of Jesus. And as the Bible says, it says that Mary is the mother of Jesus because the angel, they came to her and tell her that you give a birth to the Jesus, to the boy who will be, you will call him Jesus. And my question is, why other religions takes Mary as a big person, as Jesus, as God? Why? Those are mistaken. Now I am a pastor. I am preaching the word of God. But to accept it, to go and preach the word of God does not make me to be God. I am a servant of God. The same thing with Mary. Mary accepted to join the plan of salvation. But that did not change her to become God. They are mistaken. She was a servant of God, faithful servant, but not God. They are mistaken. Yes, Mary accepted something which was very deep, very hard to accept it. She became outcast. And when these people see that Mary accepted something very strong, then they used their mind, she also is God. They are mistaken. Is a human being, but a good servant of God. Thank you, Pastor. Yes. Yeah, I would make it clear that people are mistaken and they find some excuses, Yes. and they use Mary as a differentiating factor. The Bible says anything we talk to God, any request we do, any inquiry should pass through Jesus Christ. Yes, not through Mary. And now, the Antichrist comes by antagonizing the mother of Jesus Christ and making her the intercessor between us and God. This is just a mistake people are making, and they are making it worldwide and make people to believe that Mary is a kind of God, and they say that he went to heaven without dying. This is a blasphemy to the mother of our Savior. She is a good servant of God, but not equal to God, and not our intercessor. Yes. The beginning of Antichrist, by antagonizing the mother of Jesus Christ and making her such that people would not believe and find her value, but use her as a tool against God. Let me give you an example.
Mary is like Sunday. Sunday is a day which was made by human being, Pope and Emperor Constantine. But now the whole world, they think that Sunday is a day God used in creation. And now people believe it. The same thing they made Mary to be God. Something which is impossible. The same thing, the day of the Lord is the seventh day. Not Sunday. Sunday is the day of the sun. Not only Mary. There are many things that people in many different religions which are important to them, they keep them, they believe in them, and something which was created by human being, not by God himself. Pastor arakoze, reka tubwire abatumva ibi twabigiriye gufasha uriya mukobwa ntazi ikinyarwanda neza. Byumvikanaga ikibazo cye yabajije ati se abantu uko bafata Mariya nk'Imana, abo bantu twabavugaho iki? Pastor yasubije avuga ko abo bantu bakora amakosa. Mariya ari nyina wa Yesu, akaba n'umukozi mwiza w'Imana wemeye kutubyarira umukiza, ariko byaba ari ikosa rikomeye kumufata nk'aho ari Imana. Ndangije nongeraho mvuga ko Antichrist yatangiriye mu buryo bunyuranye. Icya mbere avuze Sunday nk'umunsi Imana, Bibiri tubwira ko Saturday cyangwa se the Sabbath ari umunsi Imana yashyizeho, ariko igihe cyose abantu bishakira ibyabo bibaranza, bakaba pragmatist, bakakubwira bati reka dushyireho Sunday. Ikintu gitunguranye ni uko icyo Imana yashyizeho abantu igihe cyose barakirwanya, bo bagakurikira ibihimbano by'abantu. Abantu benshi ubu barasenga ngo Mariya udusabire, Mariya utubwirire Yesu, nk'aho bo badafite uburenganzira bwo kwigerera kuri Kristo. Yarivugiye ati icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye mugisabye Data kizakorwa. Ntabwo yavuze ati icyo muzasaba cyose mu izina rya Mariya, mu izina rya Mama Mariya, icyo ngicyo nzagikora. Abantu rero barafata nyina wa Yesu bakamuhanganisha n'Imana, bakamukoresha nk'igikoresho ku bw'indamu zabo. Ikibyemeza, soma muri Bibiliya. Yesu ni Imana, yakomeje kuba umwana w'Imana. Bibiliya ntivuga ngo umwana wa Mariya, avuga umwana w'Imana n'umwana w'umuntu, n'umwana w'intama. N'umwana w'intama. None se Yesu ni umwana w'intama koko? Umwana w'intama ukura w'ibyaha by'abari. Uko Mariya atabyawe n'intama, niko nanone ko Mariya kumubyara bitamugize Imana, nk'uko intama nayo itaba Imana. Usibye ko Abanyarwanda, Pastor, mubyibuke ko mu byitwa Imana n'intama yitwa Imana. Nkibaza rero aho babihuriza Bibiliya kugira ngo umwana w'intama ari nawe mwana w'Imana ahure n'Abanyarwanda. Ese intama ibaye Imana ite? Icyo kintu uko wabayeho wagisobanura ute ku badukurikiye? Ubu hari abajya ngo tuzataha ubukwe bw'umwana w'intama. Intama igira ubukwe. Bavuga Yesu Kirisito. Ngibyo ibintu byanditswe muri Bibiliya tukwiriye kwitondera.
umwana w'umuntu. Kandi nababwiye ubwoko kuba umwana w'umuntu nibanga isamwa rye, nibanga ry'Imana, nibanga ry'Imana. Witonde kuza kuvuga ngo n'umwana w'uyu n'umwana w'uyu. Mwibuke n'igihe bazaga kumushaka imyaka 6. Yego bavuga ko bamubuze. Hari icyo yabasubije wabona ko ari nko gusuzugura ababyeyi be. Yaravuze ngo nyamara yababwiye ukuri. Yavuze ko ngo ababyeyi bari aba bose, ataba bose, ati nagiye mu nzu ya data. Aha niho kwa data. None we Mariya uranyita umwana wawe ute? Yosefu uranyita umwana ute? Ati nagiye mu nzu ya data. Ugize neza cyane. Hari byinshi bibihamya. None rero ivuka rye, isamwa rye ni ibanga ry'Imana. Ariko byarabaye, yaravutse kugira ngo tubone agakiza. Reka nkubwire, ni nk'uko nawe iyo ugiye mu ishuri mwarimu arakwigisha, ibyo akwigisha bijya mu bwonko bwawe bite? Wabisobanura. Umwigishwa yazakoresha ikizami, iyo akora ikizami yemererwa kubumbura igitabo, yandukurira ku rupapuro ibyo akuye hehe mu bwonko bwe byagiyemo biti. Twitondere ivuzi ryacu, twemere Bibiliya tuyobore. Ngo ibyahishwe n'ibyande n'iby'Imana, ibyahishwe n'ibyacu n'abana bacu. None ugasanga turavogera Imana. Akabazo k'amatsiko nagira aho ngaho. Mu ijoro Yesu yavutsemo, usibye inka n'imibu n'ibikeri n'ibindi bintu byari biri aho ngaho mu kiraro, nta wundi muntu wari uhari. Ese ko tuzi ko umubyeyi yibyaza, atibyaza agira umubyaza, Yesu yaba yaravutse mu buhe buryo? Ninde wamugennye? Kugenya murumva icyo ari cyo. Ntabwo ari ibintu tudasobanukirwa. Ese wenda ko ari Imana ashobora kuba yaba yarabyikoreye. Mwagira icyo mutubwira, ese ni Yosefu wabikoze? Cyane cyane ko yari yaratunze n'umugore. Yego rwose. Umva rwose abagira akabazo mwabaza aho ngaho nk'uriya mukobwa yabibajije. Ariko hari ibyo dushyira kubwo kwizera ko ikibazo tuzamara imyaka n'imyaka mu ijuru turushaho kumenya inama y'agakiza. Azabaho ishuri rikomeye cyane ry'ibyo tutabashije kumenyera muri ubu bugingo. None se aho ngaho niba tuziga mu ijuru, ese mu ijuru hazaba hari injiji, hazaba reka da iryo yiga mvuga n'iryo mu ijuru si iryaha. None se hazaba mwarimu n'amacoka n'uruba. Ubu rero nanjye ndabayobeje kuvuga ngo mu ijuru tuziga, none ukabitwara nk'ishuri ry'ahangaha. Iryaha ko ryafunzwe nako, ko ishuri rya korona yarifunze, mu ijuru se hazaba korona? Nimureke turindire tuzagereyo, dukora iby'Imana Bibiliya itwigisha, tuyigemo, twe gupfa kuvugaguzwa gusa. Tumenye icyo tuvuga, tumenye ko icyo tutashoboye ni icy'Imana. Ibyahishwe ni iby'Imana, ibyahishuwe ni ibyacu, tukabicukumbura, tukabyiga, tukabimenya. Nababwiye ko hari byinshi namaze imyaka 60 ndi pasitoro ntabizi, ariko nyuma nza kubimenya. Ariko hari ibyo ngeraho nzapfa ntamenyeye muri ubu bugingo, nkazabimenyera iyo ngiyo mubaza turi kumwe turebana. Ariko ntabwo hazaba ishuri nk'iri ngiri ry'ahangaha.
tugarutse rero ku cyo mwari mwatujyanyeho, ni gute kamere y'Imana yivanze na kamere muntu? yego aho rero niho ngiye kuza. Kamere y'umwana baravuga ngo uyu mwana ni uwa nyina. Iyo kamere igera mu mwana iti ya se na nyina, nanjye mbabazi imugeramo ite? Kamere y'umwana gusa na se na nyina biza bite? nibwira ko genetike hari icyo itusobanurira. yego amakuru yose yanditse muri kromozome zigeze ni 46, yego zigizwe n'amapeya 23. buri pere yose ifite information ibitsemo, hanyuma rero icyo uzaba cyose cyanditswe aho ngaho. Hakaba n'icyitwa DNA. DNA ni acide désoxyribonucléique, ariyo bita ADN mu gifaransa. Iyo ngiyo ADN iba yanditseho amakuru yose aranga umuntu, irimo igaragaza n'imico ye ndetse ikamwerekana n'isano ashobora kuba afitanye n'abandi bantu. Aho rero nanone turi buze dusange ko ari ibanga ry'Imana, kuko aba bahanga bonyine bafashe akantu gato gusa bashoboye kuvumbura, bakaba ariko badukubitisha. barakavumbuye cyangwa barakaremye? ntako baremye, Imana nirema. bariga ibyaremwe n'Imana. Imana yabavunguriyeho akantu gatoya, barangije kwa kumenya yabashizemo, bakagira ubushakashatsi, ariko baramenya ikiriho, ntacyo bizaniye gishya, ntacyo bavumbuye kiri kiraho. iyo kromozome se nibo bayishyizeho. bari mu cyo twita unawareness. Yes, they become aware. kuko nta bantu noneho bakicara bakiga ikiriho, nicyo gituma batitwa abahanzi. noneho hari icyo twabonye ko nyuma ya awareness hakurikiraho understanding. ni umuntu wahawe ubwo bumenyi n'Imana, ariko ariga iby'Imana yaremye. ntiyiga ubusa ngo ahere ku busa bugira ikintu, ariko ni n'Imana kandi tumasobanukirwa, kandi iyo Mana niyo ibibigisha. ariko barangiza bakigira Imana, barangiza ahubwo bakayipima. nguwoga na Mariya uko bamugize Imana ye. ubu ngubu turaramya abasayantisiti, ngo umusayantisiti yabonsa sayantisiti wa hehe? ngo uyu muntu afite PhD mu mutega amatwi. ngaba abantu bakoze ishyano n'abafite PhD sibo batuzaniye korona, nibo ngo yabacitse bari muri laboratoire. iyo laboratoire ubundi bakubita akabasangiza, kandi barayishinzwe. icyo bagiye yabacitse bakora iki? barirega. nibitangaza. ivuka rya Yesu, ibyahishwe n'iby'Imana, uwo muremyi nyirabyo, aho wanejejwe n'akaguhaye kumenya, urashaka kumuvogera ngo ube we. Rusufero ati ndi Imana. none nabo baravogera, ubu barashaka kugeraho bamenya icyo umuntu atekereza, agenzura intekerezo zawe. bavogereye Imana. bavogereye iki? ubwo ni agahazo k'Imana kari muri bya bintu 7 biyiranga. bavogereye Imana. none se uzavogera perezida w'igihugu ubikugwa amahoro? baracokoza Imana, kandi ntabwo bazabikira. reka bizabakoraho, kuko baravogereye ibintu 7 biyiranga. nta muntu uzapfa bigize, ntibishoboka. kandi ibyo bintu 7 abakristo ntibabizi. harya ni ibiki pastor mwihuse? nihuse ibintu 7 biranga Imana. mwumve yuko ubu twateshutse ibyo twigaga, ariko kandi nibyo twiga.
ibintu birindwi biranga Imana. Icya mbere ni umuremyi. Wari wabona he umuntu urema? nta n'umwe. Ubu hano turahareba uburabyo bwiza butangaje. Ninde waremye ubu burabyo? Abantu bajya bakora ibi plastique bisa n'indabo. Hano hari intebe zitangaje n'ameza biteye ubwoba birabagirana. Ko bibaje mu giti, icyo giti warakiremye. Umuntu umuremyi. Nta muntu waba umuremyi, nta kindi cyaba umuremyi. Icya kabiri, Imana ntivuguruzwa. Iryo yavuze ntirizahera, rizatinda ribeho, rizatinda ribeho. Ariko icyo umuntu yavuze baramuvuguruza. Ubu ntambara iri muri Amerika, kuko Biden arashaka kuvuguruza Trump. Trump nawe ntashaka kugira ate kuvuguruza. Barasekurana. None se ari Biden na Trump Imana nindi? Nta n'umwe. Bariremye se. Nyamara buri Imana ifite gahunda yayo. Ariko Imana yavuze Trump bamutora narindi muri Amerika. Abamerika mwahura ati ko nta mutoye yatowe nande, ariko yaratsinze. Kandi bavuga ko batamutoye. None kandi abo bamutoye nibo bamukuyeho. Yatowe amajwi yibwe n'Abarusiya. Ubu Biden nawe atowe amajwi yibwe. Ariko icyo gihugu nacyo nicyo gusabirirwa. Kandi icyo nicyo cyane igihugu dufataho urugero. None ubu bagiye gusekurana nabo. Wirinde, Amerika ubu yigize igihangange. Ubuhangange bwayo buri he? Igihugu Abarusiya bararwana. Bajyaga baduseka ngo Abanyafurika turarwana, ngo turicana, ngo nimubareke baryane n'ibisimba. None nabo bararyana mu itora. Bararwana. Venuste, wagira icyo tubwira wowe? Nababwira nuko twari turi kuri ibyo bintu birindwi biranga. Yego, ibyo bintu birindwi. Icya mbere ni umuremyi. Icya kabiri ntivuguruzwa. Ndumva yadukomereza akagera ku cyaka. Iyo yivuguruje nijye mpakira kwihorera. Amaherezo ni urupfu rw'iteka ryose. Kandi icya gatatu, izi omniscient. Izi byose kamenya n'ibyo utekereza, n'ibyo utari watekereza irabizi ko uzabitekereza, n'ibyo ubwenge bwawe butageraho. None ubu ngubu bashaka kumenya icyo umuntu atekereza. Urumva abo bantu? Ariko buriya si hari ibyo bita barukirigitangwe. Reba rero gukirigita ngo icyo bikubyarira. Ubonye ngo turekanye kirigita. Ngo urabikora nkagirane? Ukibwira ko mwanye nawe ngo uzabibona. Uko bikurikirana. Icyo ni icya gatatu. Icya kane ni omnipresent, ibera hose icyarimwe. Ntigomba telefone. Ubu ngubu biri aha ngaha. Abajya kwishaka se? Abajya kwishakira muri Maka, muri Roma, muri Washington, Yerusalemu, ngo bakuye amavuta n'ibiti n'ibihangano mu butayu. Bakaza ngo aya mavuta ngo ni nk'abambwiye ngo nyanywa ngo njye ntekeshe amavuta ya erayo ngo zamvura diyabete. Nana babwiriza nabo bazanye amavuta ya erayo ngo aravura ibyaha. Isi igeze kure kubi, igeze aha nyirayo. Oya, isi impamvu bayifata kuriya abantu bari mu rujijo. Mu rujijo ni ukuri rwose. Ari rwo Bibiri tubwira ngo ubwoko bwanjye nimusohoke muri Babuloni. Ari rwo rudubi. Ni urudubi. Babuloni ni iyi si irashize, iri mu rudubi. Icyo ni icya kane, ibera hose icyarimwe. Icya gatanu, ndipfa ihoraho. Imana ndipfa.
ihoraho ntipfa. Nicyo gituma Yesu atapfuye, hapfuye wa mubiri wavutse kwa Mariya. Uriya mwana w'umukobwa yari yabimbajije, none se pastor buriya jewe hari umubiri hari n'ibitekerezo. ndagira ngo hari uburyo ngerageza kubyumvamo. Iyo tuvuze Yesu gusa biba bidahagije kuko hari na ba Yesu benshi. Yesu ni ukuvuga umukiza, na Yoshua ni Yesu. Kristo Yesu, kuko mbere yuko aba Yesu yari Kristo, kandi Kristo ahoraho iteka. Yego, ni Kristo Yesu. Yesu yarapfuye, Kristo agumaho. Yego, nicyo uvuze neza cyane. Nibwo buryo bwiza. Hapfuye sinifuru neca, hapfuye Yesu. Icyarimo sinifuru neca ni umubiri, niwo wapfuye. Kristo ahoraho. Ariko siniresi neca yari mu bwonko, ikiri mu bwonko nticyapfuye. Noneho kuri uwo munsi wa gatatu Kristo abwira cya kibiri Yesu ati, aragikangura, byuka nk'uko nabivuze, igihe kirageze, ngaho garuka. Icyatumye rero uwo mubiri uzuka utaboze, ntiwigeze ukora icyaha, kuko ari icyo wa mukobwa yambarije nshaka gusubiza. Namwe mwakibajije muti kamere nziza ko ari iyo umuntu yahawe n'Imana, imbi yaje ite? Muri bya bintu 8 nababwiye kare, tuvukana kamere mbi mu bwonko bwacu. Yesu yavukanye kamere mbi iri mu mubiri wo kwa Mariya, ariko kamere mbi si icyaha, ni iniquity. Yavukanye iniquity Yesu, ariko iri mu mubiri, itari mu bwonko. Mu bwonko bwe hari bwa bumana ataretse, uwo mubiri utwikirira ubumana mu bwonko. Kuko bajyaga kureba ubumana bagapfa, bakareba uwo mubiri bati twarebye Yesu. None se ni koko, ariko ntabwo barebye icyari mu bwonko, cyari gikingirijwe. Izagukingiriza ubumana bwe bwarakingirijwe, bukingirizwa n'umubiri wa kamere mbi. Uwo mubiri niwo wapfuye, ariko upfa utakoze icyaha. Kwa kamere mbi yavukiye mu mubiri, mu bwonko bwari hazima. Byumve, hari umubiri hari n'ubwonko, ni habiri. Ni kamere ebyiri agize ziri muri we, ariko ahantu hatari hamwe. None hari akabazo, abantu bajya bavuga ngo uyu mubiri ngo ni mubi, ngo numara kubora uzambikwa kutabora. Ngo tuzambikwa kutabora, ukumva abantu barishimira none se kutagira umubiri. Nyamara Imana irawemera kandi izawudusubiza. Reka mbikubwire, iyo itawemera Yesu ntabwo yari kuzukana. Reka mbikwereke. Imana yabumbabumbye ishusho. Iyo shusho yari nzima. Oya, cyari ikintu kiri aho ngaho, itari yahumekeramo umwuka. Imana ifata iyo shusho, amazuru yayo n'umunwa w'iyo shusho iwegereza umunwa wayo n'amazuru yayo, ihumekera muri iyo shusho umwuka w'ubugingo, uba muzima. Numva ko ari bibiri bihuye. Ni bibiri, hari umubiri, hari n'impumeko. Soma mu Mubwiriza 12:7 wumve. Umubwiriza 12:7. Umubiri usubira mu gitaka wavuyemo, wabumbabumbwe mu gitaka. Impumeko igasubira hehe? Ku Mana. Umuntu akaba arapfuye. Hanyuma rero twibaza ikibazo cy'umwizuka, cyo kuzuka. Iyo uwo mubiri uzagaruka, uko Imana izawugarura ntabwo tubizi. Umuntu wariwe n'ingona ikamumira wese, cyangwa se yavuga uw'indege yatwikiye mu kirere. Umuntu wasangiwe n'inyamaswa akagira ingorane zikamusangira ari 3 azazurwa ate? Ubu se kuke mutabaza ibyo bibazo?
ngo kuzuka gusa kuzuka ariko birababaje cyane abantu ngo nzazuka ko ubuse ko bagiye kuzana gutwika bakabika ivu iryo vu rizahura riti nanone iryo ni ryo banga ry'Imana ngiryo ibanga ry'Imana nushaka kubimenya biragukwa ngibyo ibyahishwe by'Imana noneho ibyiringiro byacu ni uko kwizera Imana yakuye umubiri mu busa cyangwa se yego mu busa ifite ubushobozi bwo kumenya ubwo busa kubuhindura ikindi kintu ubusa bukabyara ikindi ubusa bwasubiye mu busa kongera kubugaro bukaba icyo bugomba kuba ubwo ni ububasha bwande bwa Nyagasani ibyo ni nguko umuremyi ninde muntu se wakora ibyo ngibyo nta n'umwe nuko rero kuko yaba umuntu umva cya kirango kiranga cya mbere umuremyi umuntu wese waremye ibintu mu busa umuntu wese yabuze uwe bikabaho kuko azi ko ntacyo yabikoraho yego ntacyo yabikoraho naho ubundi ibyo dukora turabikora mu biriho byaremwe ntapfa ahoraho hapfuye rero uwo mubiri ntabwo hapfuye umwuka ikibazo twibaza uwo mwuka ni oxygene reka da ntabwo ari oxygene oxygene abantu bapfa bari kuri oxygene se ko tuyihumeka ntidupfa ubu ngubu rero oxygene iri muri iki kirere cyuzuyemo oxygene none rero turigishwa ngo twirinde kwanduza ikirere umwuka w'Imana arandura umwuka w'Imana arandura utanga ubukingo hari ikibazo Yesu Kristo yaravuze ngo igihe kizagera ngo igihe bazajya bansengera ngo mu mwuka no mu kuri gusengera mu kuri ni ugusenga nk'uko Bibiliya ivuga mu mwuka ni ukubyizera ukabyakira mu bwonko bwawe bikakugira undi none twari tugeze rero kuri icyo gihe none rero icya gatanu ntapfa icya gatandatu ni omnipotenti ashobora byose ariko ntakora byose nkamutuka nkamusebya ngahindura Bibiliya nkayicura nkakuramo ibyayo ngashyiramo ibyanjye Imana ikanyihorera ngo urabikora nkagira ne nakwakoze byose twashira icyo nibaza twakoze byose twashira abikoze ni irabyibuza ikabyibuza ese no gukora ishyano Imana yarikora reka da yakora icyaha se hari ibyo ikora n'ibyo idakora ni icya mbere ntiyica ukayica ariko yo ntikwica cyangwa iyo iyikwisha ibitisha iyikwisha iba yishe ibaye umuntu none rero ishobora byose ariko ntiyisha ishobora byose mu gukora ibyiza mu gukora ibyiza iyo uvuze byose aba ari byose kuko reka umva rero iyo mvugo rero uyikosore ntabwo ishobora byose kuko ishoboye byose yanakwica ab'i Sodoma n'i Gomora se ntiyabarahiye reka da ni ingaruka Imana yaraje isanga Aburahamu tubisanga mu itangiriro igice cya 18 amaze kuyigaburira iri kumwe n'abamarayika babiri iravuga iti rero singiye gukora ishyano ntare nabwira umugaragu wanjye isigarana na Aburahamu banegosi irangije wakwibaza ikibazo ab'i Sodoma n'i Gomora ntabwo yabarimbuye kandi ni nako Bibiliya imbwira none rero imvugo yayo iravuga ngo Imana ntiyica ariko irahana ntihana ntiyica ntihana iyo aba yahanaga uba ukiriho ko uzi ibintu ukora sha
ntiwiyizi se ni inyambabazi. reka noneho uvuga uti irica kandi igakiza. Ikora kimwe, irakiza ntiyica, ahubwo ikora ibyo gukiranuka gusa. ikora ibyo gukiranuka. wakoze ibituma upfa, si yikwishe ni wowe wiyishe. hanyuma noneho rero none se kugomba gupfa uzicwa, uzagira ukwica. hanyuma rero ariko uwo kwicisha ni nko kugira umwanda wawushyira hariya hakagomba wowe ugomba kuwuheha. none se uwo mwanda muzawurekera aho ngaho, bagomba kuwukuraho. umunsi w'urubanza kuriho ingaruka, abazapfa zaba ari ingaruka, ni ingaruka zibishe. ariko rero hagize ubikora uko kwica, hagize ubikora nta cyaha ko. reka nkubaze, leta niba ivuga ngo ntukibe kandi yatanze itegeko ngo uziba zicwe, uziba azagira ate? leta ikakwica, niyo ikwishe? irakwishe. igihe utibaga ko itakwishe. ariko ikibazo oya mbwira nuko yabuze impamvu zo kunywa. yabuze impamvu zo kunywa. yego uko kukwica rero ni wowe ugize ute? ukwizaniye. ariko hakaba ugomba oya si umwicanyi, kuko iyo utica ntiyajyaga kukwica. iyo utica itegeko, iyo ntica itegeko ni we wiyishe. yakwishe arasohoza itegeko. noneho ubwo tugarutse kuko ikica wivuga mfuye nte, nzize iki? ntuzi se yuko bavuga ngo azize iki? Yuda noneho ntabwo yishe, yagambaniye Yesu. yariyishe kuko yakoze ibyo yagombaga gukora. reka da, erega uzajya ujya kwiba kugira ngo habone kufa. urajya kugambana ngo habone kufa? waretse hakagambana undi. yasohoje ubuhanuzi. none Imana izi byose, izi ibyo uzakora n'icyo bizakubyarira. ikakubwira uti ntukore iki, kuko nugikora kizakubyarira urupfu. nicyo kibyaye urupfu igikozwe. nawe uwishe ntiyishe, araheshye akuyeho ntakoze icyaha n'uwanduje ubutaka. none se ubwo butaka baburekereho umwanda? none se hagomba kubuheha. reka nibaze n'ibitegeko nivuga ngo ntukice. oya, itegeko ryose riganisha ko habaho abantu bagomba gupfa. ese amategeko yo oya, nta tegeko rivuga rityo ngo abantu bagomba gupfa. kereka ugize ate? urigomeye. wiribeshyera. ni ukuvuga ngo ntabwo rivuga ngo umuntu wese agomba gupfa. itegeko nta cyaha rigira. nta cyaha rigira, riri mu kuri. ikibi ni uko waba utaryishe akakurenganya, byitwa kurenganya. none se warishe aho ngaho ndumva twaba tugiye mu kibazo, kuko higeze hashyirwaho itegeko ry'uko ni ukuvuga rero oya wibigereranya n'iby'Imana. amategeko y'abantu yo ashobora kugira y'abantu byo birashoboka. ay'abantu ariko Imana ntirenganya. jenoside twara urujijo. ugize neza cyane. amategeko y'abantu n'ay'Imana ntaho bihuriye. ay'Imana arera, ariko iry'abantu ririmo akarengane. ay'abantu yo ni ibibazo yo yateze. ay'abantu ririmo ukuri n'ibinyoma. itegeko ririca. itegeko ariko rirenganya. itegeko hari iry'abantu rirenganya. oya ririca itegeko, ariko iry'Imana ntirirenganya. iyo upfuye uzuza ukuri iry'Imana, ariko iry'abantu se uzuza ukuri.
hanyuma abantu barishyiraho mu nyungu zabo bayishyiraho mu nyungu zabo zirengere inyungu zabo, barengera inyungu zabo ariko ay'Imana nayo kurengera inyungu zacu. Yego, aho niho bitandukanye. ni twebwe akiza, nta kiza Imana. Kuko niba ikubwiye ngo ntukice, ni kukurenganya, ni ukugira ngo utikoraho ni ku nyungu zawe. ntugasanga ni mu nyungu zawe, si iz'Imana. Imana ntipfa. yego, ntukibe, mu nyungu zawe n'iza mugenzi aragukiza. cyerekana yuko kandi rero uryirinda, uzaba wirinze kandi na mugenzi wawe arindwe. Urumva icyayo ni ugukiza. Iryo rero ni iryo rya gatandatu. Ifite ububasha ariko ntibukoresha. Reka tugere ku rya karindwi. Kuko ububasha bwayo butayemerera kurenganya. Iya karindwi ntihinduka. Imana ntihinduka. Hica uhinduka. Igituma itica ntirakara. Ariko Bibiliya iravuga iti nicujije cyatumye ndamababa. Iyo ni imvugo y'umuntu. Imana ntiyicuza kuko izi byose. Uricuje. Iyo mbimenya we, Imana yari ibizi. None se ko iyo mbimenya simba naragiza nte, simba narakiriye uyu muntu none aranyisha yokanyago. Ariko Imana yibibizi. Bibiliya iti Imana yitegereje abo kwa Nowa yicuza icyatumye barema. Iyo ni imvugo y'umuntu. Ni imvugo y'umuntu. Si y'Imana. Ntiyicuza. Hicuza utabizi. Abimenye. Okay. Yabimenya akicuza. Nabikoreraga iki nogapfa. Imana se nayo nuko ibibizi. Tihinduka. Hihinduka. Hica urakara. Hahora urakara. Urayituka ikagusingiza, ikakugabira. Urayisebya ikaguha intebe y'icyubahiro. Muvuze ko Imana idahora, ariko muri Bibiliya ngo guhora n'ukwangesha. Ngo guhora n'ukwangesha. Umuhora abana gukiranirwa kwa basi. Ibyo ngibyo babimbajije mu gitondo. Nabibajwe n'agahungu kanjye. Kari Nairobi. Ngo mpora abana ibicumuro byabaza nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanya. Ni ukuvuga imibiri. Niba uri umunywi w'inzoga cyane zarakurenze, uzabyara abana bafite ibibazo by'inzoga. Niba usambana byakurenze, uzabyara abana bafite ibibazo bya sida. Si Imana ibikora, ni ingaruka z'ibyo ukora. Bigakora ku bana bawe, bigakora ku babyeyi bawe. Iyo wari umutwaro ukanyagwa, umugore waba yahekwaga agasigara agenza ibirenge. Ukaba wari ufite imodoka ijya guhaha, wanyagwa kuba minisita, umugore wawe akagenda akagura igitebo cy'ibishyimbo akakikorera n'ibijumba. Ingaruka. Kandi we ntacyo yakoze. Ingaruka. Nguko uko ingaruka zabaye ku bindi byaremwe, inka, ihene, intama, inyamaswa, intare, ingwe, inzovu, kandi zo zitakoze ibyaha, ariko ibyaha byakozwe n'umwami wabo. None tugarutse mu murongo. Ngibyo rero ibintu birindwi biranga Imana.